Muraho neza, ndabasuhuje mwebwe mwese mudukurikirana muri ahantu hatandukanye, abari muri Afurika, abari muri Aziya, Australia, China, Russia, mwebwe mwese mubana natwe umunsi ku wundi, ndabasuhuje cyane. Mbararikiye kubana nanjye muri video y'uyu munsi. Duherukana muri video y'ubushize ubwo twareberaga hamwe imyitwarire y'abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa B. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O. Mboneyeho gusuhuza umuvandimwe wanjye ufite ubwoko bw'amaraso bwa O. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O ntibakunda kurwaragurika, biyitaho cyane, bahora basa neza, bakunda gufasha cyane, bamenya kuyobora, ntibakunda kwitinya cyangwa se kugira ubwoba iyo bari kuvugira imbere y'abantu, bakunda kwiha intego, ibi bigatuma bagera kuri byinshi mu birebana n'imirimo yabo, bakunda kugira impano zigaragara kurusha abandi, bakunda kugira impano zigaragara kurusha abandi bantu bafite ubwoko bundi bw'amaraso, ntibagira ubwoba, bagira ubwitange mu kazi, bakorana umurava cyane, bazi gukorera ibintu byinshi icyarimwe, ibi bikaba ari umwihariko wabo ugereranyije n'abandi, ndetse bakunda kwitangira abandi mu kazi. Ibindi bintu biranga abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya O: bakunze kuba abirasi. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O ndabasuhuje cyane, bakunda kuba abirasi, bandarika ibintu, oh la la, bakunze kugira ishyari, bakunda kujarajara mu rukundo cyane, kubaka urugo birabagora, ntibazi kunononsora ibintu, barakazwa n'ubusa, ntibava ku izima. Iyo akoze ikosa ukamukosora ahita arakara cyane ndetse bikabije. Kubera ukuntu batajya bagira ubwoba imbere y'abantu, bakunze kuba abahanzi, abashyushyarugamba, abatoza ndetse n'abashinzwe amakuru mu bigo bitandukanye. Twari turi kurebera hamwe imyitwarire y'abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O. Ese hari umuntu waba uzi ufite ubu bwoko? Ese yaba ari wowe? Ukurikije ibyo twavuze haruguru, ese usanze bihura n'imyitwarire yawe cyangwa se imyitwarire ya mugenzi wawe cyangwa inshuti yawe waba uzi ifite buno bwoko bw'amaraso bwa O? Ndagushimiye cyane wowe wabanye natwe muri iyi video y'uyu munsi, wakoze, Imana iguhe umugisha. Niba wishimiye iyi video ntugende udakoze comment, like, share and subscribe. Wowe utarayikora nawe wayikoze, ndakwibutsa gukanda ku nzogera kugira ngo igihe cyose dushyizeho video nshyashya ujye ubona notification, hanyuma ukirebe mu ba mbere.